So bavuze rero mu gusenga, mu gihe cyo gusenga, ko gusenga ni ikintu kinini, gusenga arimo gusabana n'Imana. Gusabana n'Imana hari uburyo bwinshi cyane dukoresha mu gusabana n'Imana. Ushobora gusabana nayo nisaba ikintu nkeneye, ushobora gusabana nayo nyiramya, nyihimbaza, nyishira hejuru. Amen amen. Ushobora gusabana nayo ningingira abandi. Biraba ngo musengeshe uburyo bwose bwo gusenga, ariko musengesha umwuka iteka. So rero gusenga, muri icyo gihe cyo gusenga, muri presence yawe niho twimenya. Iyo tuvuga ngo Mana nyereka, ntabwo Imana itwiyereka, ahubwo twe turimenya, kuko iyo duhuye nayo tumenya abo turi. Nta muntu uzaza kugira ngo Imana yikozeho, Imana yagize gute, ariko kizakoreka ko yahuye nayo nuko azari undi muntu, azahabaye change mu buzima bwiwe. Ibitekerezo birahinduka, inzira yafataga zirahinduka, amadecision yafataga buri munsi arahinduka, kubera yahuye n'uwamuremye. Kandi iyo n'uwakuremye urimenye, umenye icyo wahamagariye gukora. So muri presence yayo, iyo tumo turayiramya dusaba presence yayo kumanuka, hari abantu bagarukira mu igumbagumba gusa bakarira, ejo bakarira, kandi ukwezi kukarangira nawe ukakarira. Si Imana igamije. Imana ntabwo yaje kugira ngo urire, Imana ntabwo yamutse kugira ngo ugwe, ko twaguye wego ngurumva ngo twatembagaye kabisa, wari umuriro. Umuntu akahaguruka agasubira muri bwa buzima bayemo, même style de vie nta guhinduka, nta changement. Non, uko iyo si presence y'Imana. Ibyo nibigumbagumba byawe, ayo na ma emotion yakugushije nibindi. Ariko iyo waguye muri presence y'Imana, kuko singwanya abagwa mu biterane, unyumve neza. Amen amen. Ariko abantu bose baguye muri presence y'Imana muri Bibiliya basobanukiwe iki, bakiriwe iki, bavuye ahantu bagera hano. So Bibiliya ukayireba neza, abantu bose bagiye bagwa muri presence y'Imana. Daniel yaguye imbere y'Imana, asha no kuramya marayika, ramyuke kuri ya ntebe. Intumwa Yohana mu byaheshuwe naho yaguye muri presence y'Imana. Sauli wahindutse Paulo yaguye muri presence y'Imana, ajya kwica abakristo, ageze kuri frontière agiye kubagirira nabi, avuye Yerusalemu. Biratubwira ngo ahura na Kristo, yikubita hasi ngo urinde mwana, atangira kuramya Yesu. Namwe muraneganyiriza iki? Uwo munsi wari Sauli ahinduka Paulo. So muri presence y'Imana umenye uri. Iyo ugize contact gutya n'ubwiza bw'Imana, hari ibintu bihinduka mu buzima bwawe, hari ikintu wakira, hari ubuzima bwinjira muri wowe, hari ugusobanukirwa kundi kuza mu mibereho yawe. So igihe cyose urimo gusaba presence y'Imana, ujye umenya ko presence y'Imana ikikwereka ko wahuye nayo ni ingamba ufata nyuma yaho ngaho, ni amadecision ufata, ni change uzana mu bantu. Changement abantu bakubona bakavuga ati uyu muntu pe hari ikintu yahuye nacyo, bakikubaza akavuga ati nta wundi ni Imana muri gihe, kuko nigaragara nifatika. Yavuze muri Yesaya ngo Imana iri muri wowe yihisha itigaragaza, ngo yahisemo kwihisha muri twebwe. Amen amen. Fatika nigaragara muri kiri muri twebwe. 45:14 niko havuga Yesaya. Amen amen. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo twereke data, aravuga ngo umbonye wabonye data. N'uyu munsi iryo jambo riracakora, niba dufite data muri twebwe, niba umwuka warahamanya natwe ko turi abana b'Imana, utubonye agomba kubona Imana.